Ibihe byiza mwese. Izi note nk'uko dusanzwe tubimenyereye, channel ibanyurizaho amasomo y'umuziki. Agasomo k'uyu munsi, uyu munsi turi ku wa kane, agasomo k'uyu munsi ni icyo twita tempo cyangwa se tempo cyangwa se umwihuto w'indirimbo. Tempo ni ijambo riva mu Kilatini risobanuye tempus. Tempo ni umuvuduko w'indirimbo icurangwaho, ishobora kugenda buhoro cyangwa ikihuta. Iyo tempo itunganijwe neza ituma abantu bumva ko indirimbo yagenewe kumva no kumvikana. Tempo ni umuyaga cyangwa se itanga speed mo imbere, itwara indirimbo uko ishobora kugenda yihuta cyangwa se uko ishobora kugenda bitewe n'uburyo indirimbo yakozwemo cyangwa se uburyo indirimbo yakozwemo. Niba uri kwishimira aka gasomo k'uyu munsi, wakanda like cyangwa se ugakora share. Mukomeze kugira ibihe byiza. Kubifuza kuba baba abanyeshuri, mwanyandikira kuri nomero muri kubona muri description. Mukomeze kugira ibihe byiza.